utwihanganire ingengabihe twagire twayihinduye kuki nkurikije uko mbibona n'uko mbabona byanteye kuyihindura kubera nabanje kwakira ibibazo byanyu nubwo haza kuboneka umwanya w'ibindi bibazo kugira ngo twige iki cyigisho si kirekire rero mugitege amatwi tujyane nacyo mucyumva umurongo ku wundi umurongo ku wundi uwundi niturangiza twige Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu aho niyo kagufasha kuri izi ngingo icyo gice ni iki shareze hano gusa ni igice ni cya kindi cya cumi igice n'umunani cya 18 tukiriho kuri bino bitabo kuri kino gitabo mfite no kuri kitabo cumi na kabiri ngiye guhera ku gasubika nuko amagambo avuga ngo gusenga no kwiga Bibiliya bitera umuntu guhitamo igikwiriye ngiye gusoma muteze amatwi ubwo ningeze aho yanyeretse mu mwigisha ndahagarara hanyuma akomeze handitswe ngo ngira ngo wenda bafite n'ibindi bitabo bitandukanye cyangwa nari gusomera muri soft ubwo mwumvise aho muri buhere igice cya cumi n'umunani ugasubika gafite umutwe w'amagambo avuga ngo gusenga no kwiga Bibiliya bitera umuntu guhitamo igikwiriye cya cumi Igishushanyo cya n'umunani cumi cumi n'umunani. n'umunani igice cya cumi n'umunani kadusome ubukwe ni umuhango wera wahanzwe n'Imana kandi ntabwo ukwiriye rwose kujyanwamo umutima wo kwikunda abarangamiye gutera iyo ntambwe bakwiriye gutekereza icyubahiro cyabo bibombaritse kandi basenga bashaka bashaka n'inama y'Imana kugira ngo babashe kumenya yuko bakurikiye inzira bafatanijemo n'iby'Imana ishaka by'ijambo ry'Imana ryigisha byerekeye ku bukwe bikwiriye kuzirikanwa byitondewe abo mu ijuru bishimira ubukwe butahanwe umutima wifuzanya umwete gusohoza iby'ijambo ry'Imana ryigisha niba hariho ikintu icyo ari cyo cyose gikwiriye kuzirikanwa impamvu yacyo kandi ukakigambirira udahubutse icyo kintu ni ugushyingirwa niba Bibiliya ari yo mujyanama ukenewe rwose niyo ikwiriye kubanziriza intambwe yo gufatanya abantu mu mibereho y'iteka igikomeye muri ibi ni uko benshi bayoborwa n'ibitekerezo byabo kandi akenshi indwara y'urukundo rw'agahararo ijyana abantu kukurimbuka aha niho abasore bagaragariza ubwenge buke buta ku kindi kintu icyo ari cyo cyose aha niho banga kugirwa inama igitekerezo cyo gushyingirwa gisa naho kibaye imbaraga ibahumisha ubwenge ntibemere kwiyegurira Imana ubwenge bwabo burazigwa maze bagakomeza gukorera mu rwihisho nkaho bafite ubwoba yuko imigambi yabo iza kugira ikizi kizi aho hantu hari cyati bene mbabarire nashakaga ko hasoma kandi nabibonaga ko mukurikira ariko aho ndahagurutse igituma mpagurutse kiriya kibazo abajije hari n'undi wigeze kukibaza hano twashoje kigarutse kuri iyi ngingo igarutsemo kandi hari icyo navuze icyo pole yasomye muri bya bibazo babajije ndavuga ni dutangira kukika kiri kuri iyi ngingo iyi ngingo biragoye cyane ku basore bageze igihe cyo gushyingira kugirwa inama rwose ibyo byo kandi nawe ubwenge Imana nivuga twebwe twirinde gusaza imitima kubera iki buri gihe babigira ubwiru bakabihisha kandi impamvu babihisha ni uko baba bazi ko hari uwarogoya imigambi ya isashi mu maso ni uko bazi ko ababyeyi akenshi hari ubwo barogoye imigambi yabo akubwira ati wa mukobwa uriya muhungu uramwangira icyundi mushatse ko tumuzi gutya tumuzi gutya tumubona gutya tumubona gutya kandi wowe si ushaka abajije umukobwa n'umugore mumbabarire ngira amahirwe aranyumva kuko nabimubajije avayo sashimi nabimubajije avayo ndamubwira nti ko wasengaga ukaba warakundaga imana byaje kugenda gute kugira ngo ushakane n'uriya mugabo aravuga ati nabyirukiye mu rugo rusenga marume urabizi ko ari we wandeze wari umuntu w'umunyamasengesho inshuro nyinshi yahoraga anyatuza agira gute ati ibyo mbikuriramo atari ko nkabona abantu badasenga boroshya ubuzima wa Yesashi boroshya
boroshye ubuzima ati ibintu by'ubuzima buremereye ejo bundi nagabye n'abantu avuga ati reka bativemo murakarya mukunda kuremereza ubuzima kuremereza iki kubera abantu uramubuza ibintu yabonye bishaka koroshya ubuzima umujyana ku biremereje ubuzima ibyo niho rero iri futi rikunda kubera bakabigira ubwikore ntugire ngo ni ahantu buriya abakobwa baba bashaka abagabo boroshya ubuzima burya bajya ahoreta abantu bahora umugabo kuri weekend agaburuka akava i Buganda akatsa imodoka nka pole imodoka ukayatsa ukava i Buganda bigiye mbwira we w'abasore i Kigali abandi bagabo ubungubu bajyana abagore babo kuri Victoria Pole turimo turumvikana icyo kintu nkiyo twe umugore we kuri Victoria bicaye hasi ku mucanga amaguru bayashyize mu mazi none pole yakije imodoka naramuhamagaye turabiganira ari i Bugande arambwiye ati icyo kintu kirambabaje ko abasore bacu mbona ibyo bakora atari byo nzaca avuye Bugande aje ahangaha kwigisha ibi ngibi kuremereza ubuzima abantu barashaka abantu bafite ubuzima bwubatse niyo mpamvu kuri iyo ngingo iyo bahageze bahinduka abaswa muvandi wabyumvise ko nakubwiye ngo tujye imbere cya kibazo wabajije kirasubizwa na bimwe banditse babaza biragira gute birasu iyo ngingo iyo bayigezeho bahinduka abaswa hakenewe ubwenge buvuye kuma Imana iguhumekishe muvandi komeza hamwe mu mutima aya magambo nyasubiremo nkomeze kuko arakomeye. Niba hariho ikintu icyo ari cyo cyose gikwiriye kuzirikanwa impamvu yacyo kandi ukakigambirira udahubutse, icyo kintu ni ugushyingirwa. Niba Bibiliya ariyo mujyanama ukenewe rwose, niyo ikwiriye kubanziriza intambwe yo gufatanya abantu mu mibereho y'iteka. Igikomeye muri ibi ni uko benshi bayoborwa n'ibitekerezo byabo, kandi akenshi indwara y'urukundo rw'agahararo ijyana abantu kurimbuka. Aha niho abasore bagaragariza ubwenge buke kuruta ku kindi kintu cyose, kuruta ku kindi kintu icyo ari cyo cyose. Aha niho banga kugirwa inama. Igitekerezo cyo gushyingirwa gisa naho kibaye imbaraga ibahumisha ubwenge, ntibemere kwiyegurira Imana. Ubwenge bwabo burazigwa maze bagakomeza gukorera mu rwihisho nk'aho bafite ubwoba yuko imigambi yabo iza kugira ikiyizitira. Benshi bomukira mu cyambu cy'amakuba bakennye umwerekeza, ariko banyega umufasha ukenewe cyane, bakibwira yuko bafite ubwenge buhagije bwo kuyobora inkuge yabo, maze ntibamenye yuko bagiye gusekura ku rutare ruhishwe rubasha gutuma inkuge yo kwizera n'umunezero imeneka. Keretse niba abigishwa b'abanyamwete ba rya jambo Bibiliya, naho ubundi bazagira amafuta akomeye azonona umunezero wabo n'uw'abandi wo mu bugingo bwa none n'ubwo mu gihe kizaza. Niba abasore n'inkumi basengaga kabiri ku munsi bataratekereza ibyo gushyingirwa, noneho bakwiriye gusenga kane mu munsi mbere yo gutangira iyo ntambwe. Mbere ntagari uko babigeze ako kantu mukumve neza nako karakomeza bikikuza mu bwonko uhita utangira bikikuzamo. Ariko rero pole ndabona hari umuntu usetse bitumye mbibaza mwihanga buriya mbere ni rya sashimi mumbabariye wenda nabwiye ngo nidushaka twiga akantu kangana gato karamba numva hari ibiri mbere byiza cyane ariko naka kuhavaho tutawumvise mbaba buriya mbere ni rya mbere nuko wamaze kubona umukobwa warangiza ukabibwira ababyeyi bawe n'abavandimwe ukumva nimwumvaho kimwe ugatangira kujya kureba icyo Bibiliya ivuga kuri wa muntu ugiye kugira gute ariko ko mutinya kubivuga wa muntu wamaze gukunda ushaka gushaka reka mbabwire ninde muri mwe ariko muracyari abana mwebwe ntimwigeze muraguza benshi mwavukiye mu miryango ya kikirisitu ariko jyewe n'abana ahantu banaraguye natera n'inzuzi ibyo ni mbibabwira ni amateka mwebwe ubwo nimbivuze murahita mwumva rutanga rw'amaboko kuko bavuga ko ari nyabingi ariko ntabwo ari nk'iriya mubona ariko jye nabaye ahantu umuntu atekereza umukobwa agiye gushaka iwabo bakavuga bati ngwino tugende tumutereze inzuzi nizere umushake nizange umureke none si byo se ariko siko ko buseka ngaho bwigeze kubyuma wenda bwarabyumvise ariko ndahamya ko mutabibonye hari uwabibonye ibyo bintu ura nawe gurije uko mugana ntabyo buze
umuntu akagenda akajya ahantu iwabo bakajya gutereza umukobwa iki inzuzi, izo nzuzi zikera akamushaka, zakwirabura akamwereka, kandi umuhungu akemera akamureka, ati inzuzi zagize gute? Inama iturutse ku Mana. Inzuzi ni iz'Imana, buriya yabaga agiye kugisha inama, abantu bakamwemerera bakamwika, ariko inama ivuye ku Mana abantu bakayaka. Nawe wumvira ujye unegera amatwi urebe. None uyu munsi wa none aha turashaka gukoresha Imana nk'uko abajya kwa Shatani bajya guteza inzuzi. Mutavuga ngo nataye rya somo twariko ngo murabyita uburumbuke gusa, ariko sinarumbuka. Kubera iki? Izo nzuzi baziterezaga umukobwa bamaze gukunda, bamaze kugira gute, bageze igihe cyo kumushaka, bati mbere yuko tubivuga ko tujye gutera inzu natwe Imana dusigaye tuyisanga tugiye gutera inzu. Abo basore ni abanyabwenge, inama zigirwa itorero niko tubwiye. Ahubwo ngo utarabigira gute, utarabyinjiramo bikikuzamo, ni ryari bikuzamo? Icyo narimbaje ngo ubundi bikuzamo ryari? Ariko hari umukobwa mwakundanye, ahubwo muri wowe ukishyiramo ngo ubungeze igihe cyo numva nashaka, kuko ufite fiance. Nawe ugitekereza ngo ngeze igihe cyo gushaka, nimba wasengaga kangahe ngo senga kangahe? Iyo ni inama y'Imana. Nabwiye ngo Imana nivuga twirinde gutera iki, amahane tuyagabanye, kuko ijambo ry'Imana ryamaze kutwereka ko turi n'abaswa. Burya rero ikintu kiranga umuswa cya mbere ni uko adashaka no kujijura. Ikintu kije cyari kumujijura atera intambara akirwa akirwanya, uwo kujijuka kwe kuba kuri kure. Ariko ikikubwira umuntu uzajijuka arambura amaboko, iyo haje ibimujyana ahashaka gukira, burya uzakira ni ukwamye, ntabwo aba mekanike. Burya ariko imodoka ya mekanike kugira ngo ikugongane igikuta ntibyoroshye kurusha ya hidorolike. Murimo murabyumva? Burya hari ubwo wakata wihuta ari mekanike ikakunanira ikirwana nayo igikuta ukabigize gute, ukigezeho uragisetse, cyangwa se ukageraho wanagikatiye ariko agatama kamwe kagakubaho itara rikameneka, ariko iya hidorolike kugira gutya ikagaruka. Nimureke rero natwe ku Mana tube, Imana itugirire neza mu izina rya Yesu. Komeza pole. Niba abasore n'inkumi basenga kabiri ku munsi bataratekereza ibyo gushyingirwa, noneho bakwiriye gusenga kane mu munsi mbere yo gutangira iyo ntambwe. Gushyingirwa ni ikintu kizareshya ubugingo bwawe kikabuhindura ukiri muri iyi si no mu isi izaza. Umugabane munini w'ubukwe bwo mu gihe cyacu n'uburyo bucyuzwa bituma ubwo bukwe buba ikimenyetso, kimwe mu bimenyetso by'iminsi y'imperuka. Aba bantu muhatega amatwi ngo bibe ikimenyetso cyo kugaruka kwanjye, ikimenyetso cyo kugaruka kwanjye, bibe ikimenyetso kigaragaza Yesu, kigaragaza kugaruka kwa Yesu, ariko ntikigaragaza Yesu. Kandi Imana ntabwo yashaka kuko bibe ikimenyetso cyo kugaragaza kugaruka kwe, ahubwo yashaka ko bibe ikimenyetso kimuga. Nibyo bindi icyo kintu mukishyire aho kugira ngo ubukwe bwera bushushanywe, ahubwo buhinduka muri bimwe by'ibimenyetso byo kugaruka, ni ukuvuga ngo biteye isi kugusha ishyano, aho kwerekana uzaza kugurisha ishyano byagize gute, ryagushije. Aho hantu murimo murahumva ibyo ngibyo, igituma mpagurutse ni uko namwe mubabwiriza na yesashimi Fashime Jean Paul. Urimo urasoma ko ndeba wubitse umutwe, ubura umutwe ubyumva ibyo mvuga. Horoheje gufata reka mbivuge mu uyu mutwe. Kristo niwe ndabona yawe n'abandi nabo babwiriza mwese kigodama. Nuko namwe mubabwiriza mwakoze amavu, musigaye mujya gukora ubukwe bukadutse. Tukibaza karimbye bikatuyobera, ukaba utambwira ngo nze ngusabire, nirirwa nsabira abantu
mu mako atandukanye, ariko wababwiriza benshi ntekereza uko agiye gukora, ukaba utambwira ngo nijye kugusabira ngo umenye. Kubera iki iyi ngingo yamaze kubatsinda? Urumva nshuti yanjye, ingingo yo kwemera inama yamaze kubatsinda. Ubukwe arakora ubukwe, ukibaza ngo ubukwe ni ubwera koko? Ntabwo umukobwa wo mu Kristo kazi akwiye gukora ubukwe burimo ikiniga cyo kubogoza amarira. Akwiye kubogoza amarira y'ibyishi, ntabogoza amarira. Yesu naza abantu bazabogoza amarira y'ibyishi, kandi umuhango w'ubukwe ni Yesu ushaka. Akwiye kubogoza amarira y'ibyishimo, ariko dutaha ubukwe burimo amarira afite ikiniga cy'umubaba, kandi ugasanga ubwo bukwe ni ubukwe bw'umubwiriza, ugasanga ni ubukwe bw'umukristo wakoze amavuta. Uyu munsi ni akaga, nako reka nongere ngakomozeho, ubundi byari na byiza. Abanyedini b'idini rifite ukuntu bazirika bari mu mugozi, akavuga ati jyewe ko byagenda kose idini ritabyemera sinzabikora, byibura agapfa kuyoborwa n'iyo gahunda y'idini. Ariko ubundi mwana yayobotse gahunda y'idini, nimba mutari n'abakirisito b'idini rinabigisha ubupfu. Basanga abantu barigenga ni demokarasi. Iyo demokarasi ikagera no ku mukobwa w'umuntu, ikagera no ku muhungu w'umuntu, kandi byagera aho ngaho ati nimuze mudushyigi mu byiza cyangwa mu makosa. Zashimi tuvugishe ukuri ko turi abantu b'Imana, none muzahamagara abantu b'abasaza baze babafashe kubashyigikira mu makosa kw'abana? Mwatunganye kuwo mwakurikiye atunganye. Imana ibahe umugisha. Urekomeze. Umugabane munini w'ubukwe bwo mu gihe cyacu n'uburyo bucyuzwa bituma ubwo bukwe buba ikimenyetso kimwe mu bimenyetso by'iminsi y'imperuka. Abagabo n'abagore batagonda ijosi, badakurwa ku ijambo, batuma Imana ititabwaho, idini bariterera iyo nk'aho ritagize icyo rimaze muri icyo gihe cy'icyubahiro kandi gikomeye. Idini ngo bagira gute? Impamvu bavuze ngo idini baritereri yasashi ni uko idini burya ibyo ryigisha birimo iki? Ubupfura bujyana ku Mana. Burya n'umuyoba uri mu idini warindagiriye, iyo ugeze kuri icyo ngicyo ari mukuru pole yasashi, uriya muntu pole yaduhaye ubuhamya burameze, numvaga nakwiyicarira akaguma k'inzu. Uyu mwanya wo kubabaza ibibazo numvaga nawureka karikapura akaguma kigi, aduha ubuhamya bwe bw'umusaza wamugiriye inama wo kumwima murabyina. Nababajwe n'uko yabwiye ati ubu yarakuze yari yicariye nta n'icyo akora, yicariye aho mwitonde. Niko kaga kateye nyine, abakuru n'ubugubu tuba twiyicariye hariya ukanabireba bipfa, ariko we tutabona n'icyo ugira gute, n'icyo wabivugaho, kubera nyine amaraso mashya arakenewe, arakenewe ahantu hose, no mu itorero ugasanga rimwe na rimwe ntiyayobora. Ariko uriya musaza yakubwiye ikintu gikomeye, umwana ku wese umubyeyi akwiriye kubwira umwana we, kumubwira ati akaga mufite ni ugutegura ubukwe kurusha gutegura iki? Gutegura urugo. Murimo murabyumva inshuti zanjye, bakavunika bategura ubukwe aho gutegura urugo, kandi ubukwe b'uwo munsi bukarangira. Niyo rero ari umunyedini, sinshaka kumukubazaho ngo ese ni nawe wakwigishije buno butumwa, ushobora gusanga ataranabwiye. Mbabarye icyo ntugitange ubusobanuro. Ashobora kuba ataranabwiye, ariko kubera ubunararibonye no kuba ayobora idini, ibyo byonyine birahagije, apfa kugufasha muri izi nzira zo gushaka. Uyu munyedini akuyobora gushaka, ukumva ibyo akwigishije ubigendeyeho hari icyo byagufasha. Kuko ibi bitabo nibyo ari bugire gute? Wenda umwuka wera ntiyamumurikiye, ariko kubera ubunararibonye muri ubwo busaza bwe, turaza kubyiga nitugera ku nama z'ababyeyi, nizo tugeze. Reka komeza. Nitwa amagambo avuga ngo inama ituruka ku babyeyi bubaha Imana. Kuki abasore n'inkumi bataba abanyabwenge
babonye amaherezo y'ubuhamya aturuka ku gushyingirwa. Kuki bakomeza kwiyumvamo yuko badakeneye inama y'umuntu mukuru n'iy'abantu benshi bazi ibyo neza? Abagabo n'abagore bagaragariza mu mirimo yabo ubwigenge. Abagabo n'abagore bagaragariza mu mirimo yabo ubwigengesere bukomeye. Mu gihe bataragira ikintu gikomeye bakora, bitegura iby'iyo mirimo, igihe, imari, nuko ibyo bakabyiga bitonze cyane kugira ngo bitazabananira bamaze kubitangira. Mbese bakwiriye kwitonda biruseho bate mu gihe bagiye mu byo gushyingirwa, kandi ari byo bizagira icyo bihindura mu gihe kizaza no mu bugingo buzaza. Mu kigwi cyo kugenza batyo, biterera mu byo gushyingirwa nk'abikinira, batabikomeje, babihubukiye, bahumye ndetse batitonze ngo batekereze. Impamvu itera ibyo nta yindi ni Satani ukunda kureba ubuhanya no kononekara mu isi, maze akazunguriza urwo rushundura kuroba abantu. Yishimira kugira bene abo bantu batazirikana, akabavutsa umunezero wo muri iyi si n'uyu wabo mu isi izaza. Mbese abana bakwiriye kugisha inama kwifuza kwabo gusa n'ibyo bararikiye, batagiriwe inama ikwiriye n'ababyeyi babo. Bamwe basa naho batitaye ku nama no ku bwenge by'ababyeyi babo, cyangwa ngo bazirikane ubwenge bwabo bushyitse. Kwikunda kwamaze gukinga imiryango y'imitima yabo n'urukundo umwana akwiriye kugirana na se na nyina. Ubwenge bw'abasore bukwiriye gukangurwa muri ibyo. Itegeko rya gatanu ni ryo tegeko ryonyine rukumbi ririmo isezerano, ariko ryubahirizwa bya nikize ndetse rikirengagizwa n'abashaka kwikundisha. Gusuzugura urukundo rwa ba nyina ukoze isoni ba se ni ibyaha bihora byanditswe ku basore benshi. Sashimi, iyo ngingo y'ababyeyi abizi ntabwo muri buyemere, nubwo ngiye kuyivuga ntayo mwemera rwose, ariko kuba mutari buyemere ntabwo bimbuza kubivuga. Ndabivuga mureke kubyemera, ariko nabivuze. Bigituma mutabyemera ndakizi, burya n'ababyeyi banyu barakizi nubwo baceceka. Ni ukubera iki? Ni uko ingo nyinshi zisigaye ziyoborwa n'abana. Ngo ni ukubera iki ababyumvise? Ingo nyinshi ziyoborwa n'abana. Umwana aragira gutya se akamwigisha, akava muri primaire akajya muri secondaire, yakwikubita kuri kaminuza akaba yanditse, ashatse ishure bararimuboneye, akagenda akajya mu Bwongereza cyangwa muri Canada akiga, yamara kwiga akabona n'akazi kajya kohereza amadolari, kandi se mu buzima bwe ntaratunga ni dolari. Iwanyu haba amadolari, ugasanga iwanyu nta madolari ahari, umuhungu akohereza amadolari kabiri gatatu akaza ataha ahantu mutuye. Ndagira ngo no kwa runaka hariya tuhagure na hariya tuhateranye mbereke inzu tuvubaka, akimura abandi akahubaka, akahashyiriza itigeze biwacu kongera akisubirirayo cyari umusoro. Watakuwa arwaye ati nohereje amafaranga, hari umuntu twiganye w'umuganga uri ahana aramufasha, wa muganga ukabona azanye imodoka kugukura iwanyu bakakuvura. Agera no ku ngingo yo gushaka bakagira ngo ibyo nibyo biyobora. Bagera no ku ngingo yo gushaka bakagira buti bakagira ngo ibyo nibyo biyobora. Niyo mpamvu aza kubaka inzu y'igorofa hano mu mujyi wa Kigali muri ayo mafaranga azanye, igorofa akayuzuza akayirangiza, akagenda agashaka umugore tagishishi wabi inama, kirengagiza umugisha w'itegeko ry'Imana ririmo ikigombe, ingaruka zabyo bikamukena. Nyuma y'imyaka ibiri yo bihanganye baragoragoje, kandi nabwo ibi biri kubera atari ahari, yahabaga gake yakongera kurira indege akigenda, ahari burya ibiri ntiyagira, ariko kuko adahari bagahanyanyaza hagati y'ibiri n'umwe n'igice
bakagurisha ya gorofa n'ibyo bafite bakagabana bagatandukana bikaba isashi. Inama y'ababyeyi ntabwo mwayumvira ari mwebwe ba chef de famille, arangara arikose. Ubu uyu munsi wa none aho umwana ufite amafaranga iwabo batayafite ibarishya, abo babyeyi ntibirirwa bavu amahano arayakora uko nyine. Ariko iri tegeko rya kangahe ryo kubaha ababyeyi ninawiteranditse ngo ni ryo tegeko ryonyine ririmo iki? Isezerano risohorera aha muri iyi si wubahe so na nyoko kugira ngo urambire mu gihugu Uwiteka Imana yawe. Imana yari yarahaye Isirayeli igihugu cyiza, ariko kugira ngo bakiramiremo bubahaga ba se na ba nyoko. None uyu munsi reka da, ariko ngo iyo bigeze ku ngingo yo gushakayo bashyirwa ku ruhande. Ariko reka mbabaze mwa bakobwa namwe mwa bahungu mwimpishe, kuko ibyo ari byo byose na bagenzi banyu baratuvugisha ukuri nk'abantu bari imbere y'Imana. Ibi ni inyandiko yavuze ni ukuri, nibyo bihari cyangwa ibihamya birabeshya? Nk'uko uriya muvandimwe yatubwiye ati ngiye biriya byari n'abahita yanditse ndabikema, namwe bituvuga ubu murabikemanga cyangwa niko bimeze? Umva nimumbwize ukuri rwo, niko bimeze cyangwa murabikemanga? Uguzwe ukuri ubwo ari ukuri. Reka pora komeza fiso, nashakaga kwibaga ubwo byumvikana karukuri. Reka dusome turebe ko twapfa kugera ku ngingo isoza. Itegeko rya gatanu ryo tegeko ryonyine rukumbi ririmo isezerano, ariko ryubahirizwa bya nikize ndetse rikirengagizwa n'abashaka kwikundisha. Gusuzugura urukundo rwa ba nyina ukoze isoni ba se ni ibyaha bihora byanditswe ku basore benshi. Ifuti rimwe ryo mu mafuta akomeye cyane yerekeye kuri ibyo ni uko abasore bataramenya iyo biva n'iyo bijya, badashaka ko hari icyarogoya urukundo rwabo ko nta gikwiriye kuruzitira. Niba hariho ikintu gikwiriye kwitonderwa no kwitabwaho cyane, icyo kintu cyaba iki? Gufasha guturutse ku bandi, kubishyira ku munzani urebye mu mpande zombi utuje kandi witonze, birakwiriye rwose. Nyamara ibi bikorwa n'abantu benshi cyane batabanje gutekereza. Nshuti basore, nimugishe inama Imana n'ababyeyi banyu bubaha Imana, musengere icyo mushaka gukora. Wabaza uti mbese ababyeyi bakwiriye guhitiramo umwana wabo mugenzi we batitaye ku bushake bw'uwo muhungu cyangwa umukobwa wabo? Ndababaza ikibazo nk'uko biri, mbese umuhungu cyangwa umukobwa akwiriye guhitamo uwo bazabana atagishije ababyeyi inama? Kandi iyo ntambwe ari yo kuzanira ababyeyi umunezero niba abo babyeyi babakunda. None se umwana nubwo yagirwa inama agahendahendwa n'ababyeyi be, akwiriye kugumya gukurikiza ibyo yishakiye? Ndasubiza neruye nti oya, keretse niba atazashyingirwa. Itegeko rya gatanu ribuzanya bene iyo ngeso, wubahe so na nyoko kugira ngo uramere mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Iri ni itegeko rifite isezerano Uwiteka atazabura rwose gusohoreza abubaha ababyeyi babo. Ababyeyi b'abanyabwenge ntabwo bazahitiramo abana babo abafasha batabyumvikanyeho. Ababyeyi ababyeyi b'abana bakwiriye kwiyumvamo ko ari inshingano yabo kuyobora urukundo rw'abasore kugira ngo bazahabwe bagenzi babo bakwiriye. Bakwiriye kwiyumvamo ko ari inshingano yabo kubigisha ubwabo no kubabera icyitegererezo bafashijwe n'Imana kugira ngo batunganye rwose ingeso z'abana bakiri bato, ngo bazababera n'intungane kandi bakurirwe bakururirwe gukora ibyiza n'iby'ukuri. Ingeso mbi zirehereza gukora ibibi, umunezero utuma abandi banezerwa. Nimureke urukundo rw'iby'ukuri no kwera n'ubwiza biterwe mu mutima hakiri kare, niho abasore niho umusore n'inkumi bazashaka gufatanya n'abafite izo ngeso. Inshuti, bana banjye, bavandimwe banjye, basore banjye, aya magambo y'Imana asomye muyumva, ndashaka kubabwira yuko ibyayo bisohora umunsi ku wundi tubirebesha amaso. Mumbabashishe abakobwa benshi, hari ingo z'abana b'abakirisitu, hari n'abakobwa nagiye gukuta ubukwe bwabo ntabwo mubazira
reka no kubivuga kuko bamwe hano hari abo bazi nabonyemo abana babizi bahuriye muri ayo makwe nagiye nkataha ubwo bukwe nkasabwa umukobwa bakishima bakabanza umugabo ari umubwiriza sindi bumuvuge abizi nyine baherutse njya gutanga uwo mugeni barahari nasubiyeyo bajya uwo mukobwa bampamagaye njya kumutanga mubera se nongeye gusubirayo arimo ambwira ati ngubu birananiye ndagiye ati ngwino ureba aho ndi nageze agahinda karamo mugabo we ngo nubwe yakoze amavu abantu barihana barabatizwa ni jye watanze uwo mwana w'umukobwa ntabwo bari kumwe naragerageje mbona ibyo ndimo ngerageza sinzabishobora musaza we arampamagara ati ngwino tujyane nawe ni mukuru w'itorero ni mubwira muramuzi bose murazi menshi ntabwo ndi buvuge amazina yawe turagerageza bira ariko iyi ngorane yabanje hejuru yari irimo yo kutumvira ababyeyi nta ku ruhande kuko abo bantu nashaka kubagira icyigisho nashatse ko icyigisho kiri ibyanditswe byera mureka bari byo ngaruka ngo abasore benshi bahitamo kujya mu nkuge esashivu mu nkuge i Kanani ntijya hehe igiye gusetukura ku rukuta rukabashwanyukana kandi urwo rukuta ababyeyi barureba barubona agahinda kakabica kubera iki ejo bundi aha mu gihe cyashize turi kumwe na po ari kuganira n'abo bana ntiyarahari ariko twari kumwe abo bana twigeze kuganira nabo na po arahari urarabaza ariko mwebwe ko mutari muhari ntimubaze igihe cyashize twaganiriye nabo umwana umwe arambwira ati ariko se ubundi ababyeyi b'umuntu bamutegeka uwo akunda none mwabyumvise aha babisoma sashimi mwabyo ariko se ubundi koko uwo muntu nimba wishakira akakobwa keza k'inzobe gafite agati gato hari umusore bwe wayobora amakorali nase nagiye gusaba umukene esaje burya mugeza mu budase kuko n'ubundi agahinda kazabica muri iyi si ndabona byose ni na kimwe mwanaseka mutanaseka ni kimwe kuko ni hahandi mwagira agahinda n'ubundi bitubura n'ibizababuza gushaka abo bagore ariko imana isabane ariko reka mbibwire yari umuyobozi wa korari akahimba n'indirimbo umuhungu mwiza cyane arambwira ati ngewe rero ngiye gushaka ati uriya mukobwa naramukundaga nabona ko agakunda amaterano nabwira ibigaragara yamukundiye ati ariko naramuretse ati muri jyewe numva ashaka akantu k'agakobwa gato katabyibushye cyane gateye gutya arakambwira uko abivuga nkabona n'ubwuza mfite babishushanyira uko kazaba kameze ati none narakabonye n'ababyeyi uzaze bakwereke aba ari bo ujya gufata irembo ndagenda njyayo wakwanga se ndagenda njya irembo ndarifata cyo koza nagise umugisha nsangana ababyeyi bazi ubwenge akanya twamaranye na se na nyina nabigiriyemo umugisha mbona ni ababyeyi bagise gute bazi ubwenge uwo mwana yari umudive se na nyina bari abagaturika ariko mbona ni ababyeyi baba b'abanyabwenge nubwo ubwo butumwa bakabumenya ndavuga ngo ibyo ari byo byose nshingiye uko nabonye uriya mubyeyi w'umugabo n'umugore bameze uyu mwana nimba afite ibibakomokaho azaba umunyabwenge bubaka ishima imana ko bubatse bari kumwe ariko hari kimwe mu byo namubwiye byabaye isashi ariko murumva naramubwiye iki abakurikiye bumva icyo namubwiye iki ninde namaze mwakimenye namubwira ni none ako gakobwa ni kagera iwawe ko kazarya kagahaga kagahinduka kigahinduka ikintu cy'ikimama kinini uzabigeza ari uyu munsi ni ikintu cy'ikimama kinini ntagakobwa gahinduka
abahungu ibintu mwibwira n'abakobwa byose ni ukwibeshya mu bijyanye n'urugo nta kintu kimwe. Ibintu byari uwo muhungu yagenderagaho mwabyumvise, kandi koko ako gakobwa naragiye mbona uko yavuze rwose niko kameze. Akishimiye ubukwe buraba tubutaye, ubukwe bugenda neza, yari yaranagahimbiye n'indirimbo arayiririmba rwose tumwishimiye turagenda. Ariko kubera ababyeyi ari abanyabwe, utubazo twabaye ba babyeyi batuyobosha si uko tutabaye. Murumva tutarabaye se? Twarabaye ndabizi. Ariko kuko abo babyeyi b'iwabo uwo mukobwa ari abanyabwe, umuhungu we nafite se na nyina, ariko abo babaye ababyeyi b'impano zose kandi babiyobosha ubwenge. Uyu munsi urwo rugo ruracyari. Rero ibyo mbabwira, abandi bari mu mujyi igiye gusekura urukuta ruzabashwanya gusa, none umubyeyi azaguhitiramo. Ariko reka aze mbabwire, ujya kwiga mu ishuri umubyeyi yaguhitiyemo aho ujya kwiga, heza cyangwa ahabi? Abonye bikunaniye, yigeze agushakira umwarimu wa coaching gukunda utsinde w'umuhanga cyagahumuzo. None ibyatangiye akurera neza, akuryamisha ahantu heza, agufata ukuboko mutabagwa mu mwobo ukavunika, ashaka utuvuta twiza gusiga ngo uzagaragare neza, urwaye akujyana mu ivuriro rikomeye rihwanye n'ubushobozi bwe byiza, akwigisha mu ishuri ryiza bitewe n'ubushobozi agize gute afite. Ubu iki kigo twigamo ni ikigo cy'amashuri, nimubizi. Hari amamodoka aca hakurya iwacu hose ntiwanyarahaba. Umubyeyi yaremeye azana umwana we muri iki kigo, kandi ahamukikije hari ibigo by'iki by'amashuri. Segonderi arwana no kugira ngo ezashe, hari segonderi z'abana bazi burira ibipangu bakagwa inyuma bakajya ibugande. Namwe murazizi, mwigeze munazumva, kandi uzi ngo hari boarding naho hari ikampa, hari ikampa. None se sibyo? Umubyeyi akaba aryamye azi ngo umwana ari boarding na hari Kampala muri weekend. Umubyeyi akitwararika iryo shuri akanga kurijyanamo umwana akamushyira mu ryiza, abenshi no muri kaminuza amufata kumubera umujyanama wa section yiga nziza, kugira ngo izamuhaka warangiza ya section ukayiga koko, bikagira akamaro ahazaza, byose bikaba byiza. Ifaranga ryamara kuboneka tuba kubwiwe ku bijyanye no ku buri muntu akurikira n'ibyiza. Uri byiza arabizi, uwo muntu arabizi koko. Nanga ibyazi bigarukira ku mashuri, cyagera ku mukobwa mwiza ntabime, cyagera ku musore mwiza ntabime. Burya ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ababyeyi umwana wabo bakunda ntabwo bamuhitiramo uwo bazabana mubi, kandi nta nubwo bakwifuza guha umwana wabo utazaba neza. Ubushize twize amagambo yavugaga ngo ugashaka uwo mugore ababyeyi be cyangwa uwo mugabo aho kugira ngo bunguke umukazana, ahubwo ukabakuraho n'umuhungu wabo bari bagize. Murabyibuka tubyiga iryo jambo riranditse hariya twanditse, bagatakaza n'umuhungu bari barabya. Byose tubikorere guha Imana icyubahiro, bivuze ngo gushaka kwacu kukwiye kuba ari intangiriro y'urugo n'ibanga. Umwana atangira kuba umwana ryari? Umunsi yavutse ahavukiye ntiwabo, ni nayo mpamvu ari naho ugomba kumushaka. Ezashi, ni nayo mpamvu ariho ugomba kumushaka. Kubera iki? Iyo ukoze ubukwe buhwanye no kuvu no kuvuka, umuntu avuka kangahe? Kabiri.
ujyarwa n'amazi n'imyuka mubireke. Si byo nshaka kubabwira. Sashiri, ujyarwa n'amazi n'imyuka mubireke kuko hari ababa mu isi bakazarinda bayivaho batarigeze babyarwa muri ubwo buryo. Kandi baranasenze bakanabwiriza. Noneho nimureke mbibwirire iby'inaha ngaha. Ezashi, nimureke mbibwirire iby'inaha kuko uko kuvuka ko ni ikindi cyigisho. Ngiye kubabwira kuvuka gusanzwe kuri mu muco. Iyo uvutse ubonye abantu mu buryo bungahe bubiri, ubonye ababyeyi bawe aribo bakomoka kuri so no kuri nyoko. Iyo uvutse ubona data na ma, ni nabyo umwana abanza kuvuga bwa mbere, papa ma mama, uwo muryango uba wabonetse. Hagakurikiraho ba se na ba nyirarume, ba se wabo na ba nyirarume. Hagakurikiraho ba nyirasenge na ba nyina wa na ba nyina wa. Wamwumvise uwo muntu agakura kabintu, uwo muryango ni wabari. Numushaka uzamukura, nutamukura uzaba ushishije. Kuvuka kwa kabiri kwani kuba yongera kuvuka ari uko habaye ubukwe bwahusha umugore n'umuga. Uwo muntu akongera akagira abandi babyeyi bita sebukwe na nyina bukwe, nanga sebukwe na nyirabukwe nuko mubyita kubera imvugo ihinduye, ariko burya baba bavuga sebukwe na nyina bukwe. Kuko ubukwe bwabaye uhita wongera ukavuka bwa kabiri ukabona undi so n'undi nyoko, hakaboneka so bukwe na nyoko bukwe. Niba heza uravuka uri umwana w'uruhinja, yaheza se na nyina mu migambi ngo nivukire batarimo. Birashoboka uwo mwana yavuka avutse se yazarerwa yakwiyonsa? Mbega urwo ruhinja rwako aho bujya murimo murahu ngizi ngo zirimo zivuka aho zirimo zijyare. Ngizo ingo zirimo zivuka aho zirimo zijya. None birakwiye yuko ibyo bintu nimba n'abapagani babizi, ingo z'abakristo zikwiye kuvuka gutyo. Dufite n'inama zigirwa itorero byanditsemo twaso abandi ngo bo babyubaha kubera ari gakondo y'uruhe y'uruhererekane babwiwe n'ababyeyi na ba se na ba sekuru, bagaca bugufi bakabyubaha. None twebwe dufite akarusho, itorero ry'Imana. Imana yaduhaye n'inama zo mu byanditswe bye, ariko umudivantiste hari icyo azire. Abandi bo babyumva nk'abanyamahanga, ariko twebweho tubyumva nk'inama itangwa n'Imana ko twumvira Imana. Imana idufashe mu izina rya Yesu. Bimwe mu bibazo nabishubije muri iki cyigisho birimo ni cya kibazo cya mwene data, nicyo ngiye kujyamo. Sashi, si cyo dukwiye guheraho? Napole afite icyo ari bukivugeho. Nanga nama kuko turi aha muri iri terani, n'undi waba uri kuri Zoom nawe ufite inyunganizi yaho uriya muvandimwe, ntabwo turi buheze, ariko njyewe ngiye kugira icyo nkivuga. Ntabwo yatubwiye byinshi kuko yavugiraga kuri Zoom nyine, ariko mu ncamake nkurikije njyewe uko numvise ikibazo cye, yatangiye atubwira ko yamaze kunyurana n'ibintu bibiri. Icya mbere ni uko ababyeyi be hari uko batumva ibintu. Ntabwo twamubajije detaye ngo atubwire iby'ababyeyi. Muvandimwe rero, nubwo wavuze ngo rimwe na rimwe ngo hari ubwo wabaho ukanemera, yari yashimye pole ku kijyanye n'icyigisho yatubwiye ati hari abantu bari aha ngaha batazashaka, ku bijyanye no kudashaka ati nakigushimire ko wakivuze, ariko arangije atubwira umugambi wo gushaka umwera. Nimba ufite fiance w'umwera, ntabwo ari wowe wa mbere waba urongoye umuntu w'umwera rumira. Ariko ibyo dukora byose muri iyi si hajye habanza gushishoza ingaruka bizadu, kuko abagore bari ku isi bose ntabwo ari abera. Nta nubwo abagore bari ku isi bose ntabwo ari abirabo. Ingorane abasore duhura nazo ni uko dushyira imbere kugisha inama ku mukobwa wamaze kubwira ko uzamushaka
ariko amagambo ari aha twari tugiye kugeraho aratubwira ngo ni na byiza yuko uwo muntu mwagiranye n'isezerano ryapfa ukamureka. Se tubisoma nanga mu reka mbisubize nitujya kubisoma wenda turakubwira, ariko niba ibibazo bishamikiyeho ndaza kubisoma kuko ngibi hano nari nanabigezeho. Ngo ni byiza ko iryo sezerano warireka rigapfa ukica isezerano ry'uwo mwasezerano aho kugira ngo uhambira ngo n'umuntu uzagutera agahinda. Hari ahantu rero yavuze inyandiko yavugaga Elena White yanditse yuko bitera ipfunwe abana babako babakomotseho bafite uruhu rw'umwera n'umwirabura. Iryo pfunwe rishobora kutatera umwana uri mu Rwanda kumva ni fiyeri. Nimo muranyumva ikintu cyo nshaka kukubwira. Akumva ni fiyeri kuko mu Rwanda abazungu turabakunda. N'umuntu tubona ufite uruhu rwera nibabona ari byiza kuko n'abakobwa bacu birabura hari ubwo bisiga utuntu dutuma bagira uruhu rwera. Ubwo rero urumva wa muntu wisize udutuma agira uruhu rwera rimwe na rimwe aba yavuka yera byari kunyu. Ubwo rero hari aho ubona ari fiyeri. Ariko hari aho wajya mu muryango wawe ukomokamo. Erega reka mbabwire washaka wagira gute byanze bikunze urugo rwawe ruba close n'umuryango ubana nawe ukomoka ntabwo uzabitandukanya n'ibizera abo bantu so na nyoko na nyoko wanyu na nyogosenge na so wanyu byanze bikunze bivanga n'ubuzima bwawe teganya kuzamara kubyara abana batatu ugahita upfa wowe n'umugore wawe ba bana bakarerwa nande na mukuru wawe. Njye mfite abana ba bakuru banjye narese ndababashyingira bamwe barabazi mu bari aha ngaha ayo makuru ba Kristel ntimubazi Kristel no mu bukwe bwabo benshi barangije bivuze ngo urapfa n'umugore agapfa ufite abana batatu mukuru wawe akabarera teganya n'icyo. Ariko kubera iki dutegura ubukwe ntidutegure urugo? Iriya ngingo nayikunze pole biya musaza Imana imuhumugisha. Utegura urugo nicyo wakibaza ukavuga utese jyewe ntacyo bimbwiye gushaka n'uyu mugore w'umusungu tukabyara n'abana b'abacyota nimara gupfa runaka na runaka na runaka bazarera aba bana banjye b'abacyota n'ababishimiye cyangwa aba bana bazahura n'akababaro iteka ryose jye na nyina twari kuzabarira nta kibazo. Ako kakiza mu mutima wawe aho kugira ngo kazatere iyo ngorane watekereje genda ushaka kumira. Ariko abakobwa bose kari abakobwa mwashaka mu busonji ni muranyumva ikintu cyo nshaka kukubwira. Ariko hari ikintu kimwe ndi bugarukeho ndi butindeho kurusha iyo nama. Umuntu ufite umwuka w'Imana muri ntatera imigeri ibyanditswe bye ahubwo aremera bikavuga ntatera imigeri ibyanditswe byera ahubwo aremera bikamuyobora. Aho bigera rero aho umuntu yumva yayobora inyandiko niko kaga gakomeye. Inyandiko niyo ituyobora ntabwo ari twebwe tuyobora. Nimba hari ikibazo nagumva naho kaba ari akantu k'akabazo gatoya ubona kazatera kubuza ibyishimo mu rugo rwawe uzagira n'umugabo wawe ibyaba byiza nuko gushakana kwe nawe wagira gute wabyihorera. Ako gatoya mukiri abakobwa utekereza ko ari gato buryo mumaze gushakana gihinduka ikirunga udashobora kurira gusana ni cyane. Rero iyo kabirimo inyandiko naho ubundi ushaka uwera nta cyaha kiri. Ariko uri ahantu bizananiza imiryango bizananiza sobukwe yajya abona umukwe w'umwiraburashe bene wabo w'abazungu ntabatumye. Ariko nimwumva urwo rugo turimo turajyana kugeza aka kanya akavuga ati umukobwa wanjye naramutaye byararangiye nta kundi yashatswe n'umwirabura ariko ubwo nasi wanjye bakuru banjye na bamasenge na babyara banjye niki ntabyo nzavuga nzajya mwima umwanya ze mwakire genye kuko ibya kibozi kiriga kandi ugiye kwa sobukwe uhindutse ikiboze kandi ugiye kwa sobukwe aho kugira ngo izo ngorane zizakubeho uwo mugore wamureka ugashaka uwo zitazagira gute kubera barahari baremwe n'Imana. Ariko ubundi reka nze mbabwire umuntu wubaha Imana ni iki Imana imwe nimumbwire urutonde rw'ibintu munsi ngo uyu muntu wubaha Imana
mu masezerano Imana yahaye umuntu, uyu muntu yubaha iki n'iki kirakirimi, mukamanika amaboko mukavuga muti akiramwe, ahubwo amarangamutima yawe ntiyadutera kubura n'ibyo Imana yaduhaye. Kuko abakobwa benshi bahabwa abagabo beza n'Uwiteka bakabanga kubera kamere y'ibyo bifuza barabiki. Abagabo benshi bahabwa abagore beza n'Uwiteka bakabatera umugongo kubera kamere y'ibyo bagize gutera barayiki. Mbubu ndo mukobwa icyo mushaka wamukundiye ni iki? Ni ukubona azagufata ukuboko. Wibuka umugore twavuze uzashaka uko azaba ameze, uzakujyana hehe? Sinzi uyu muvandimwe yadufasha akazarushaho kudusobanurira, wenda birashoboka ko uwo mukobwa agumwera yabonye abone ingeso ze n'iz'umuryango akomokamo byamubera ikiraro cyiza cyatuma abana n'umwami w'iteka ryose akaba yayobowe n'Imana, cyangwa se bikaba ari ayandi marangamutima y'ibindi amushakaho akaba agiye mu nkuge igiye gukubita urukuta igashwanyagurika akazabyicuza. Byose birashoboka ariko uyoborwa n'umwuka wera amwigisha ukuri kose kandi akagendera mu kuri. Nta muntu wizera Imana ifite ikinini, icyo tubura n'uko tutizeye Imana ibaho umugisha.